It is so sadness. Ni inkuru y'akababaro yuko iva Bravan, umuhanzi wamenyekanye mu muziki nyarwanda ariwe urabyo iva wamenyekanye na Iva Bravan akaba yamaze kwitaba Imana akagwa mu bitaro byo mu Buhinde. Bravan rero inkuru y'akababaro yashinguye benshi cyane mu banyamuziki cyangwa se mu bakunzi b'umuziki by'umwihariko abakunzi be nanjye ndimo ndetse n'umuryango wiwe muri rusange. Umuryango nyarwanda kabisa, twabuze umuntu wari ufite impano, twabuze umuntu wari ufite akamaro kubera yuko hari benshi yashimishije mu ndirimbo zitandukanye z'urukundo ndetse n'indirimbo z'umuco gakondo ndetse yanaprezentinze igihugu cy'u Rwanda mu buryo buhambaye kubera yuko hari henshi cyane yagiye afata ku ibendera ry'u Rwanda arimo representinga igihugu cy'u Rwanda. Ariko nyine ni inkuru y'akababaro kumubura, ni inkuru y'akababaro kuba tubuze umuhanzi w'ingirakamaro nka Ivan Bravani. Ndihiro wirisi kora subscribe nujye kureba ibiganiro byacu, urumva yuko nyine no mu ijwi no mu mivugire ni ibintu biteye agahinda, ni ibintu bidashimishije habe na busa. Reka tugaruke kuri bimwe mu byagiye biranga umusore wacu Ivan Bravan. Uyu nguyu ni umwana wakuze akunda umuziki, ubwo ngo mukuru we yamuguriye agapiano k'abana gatoya ku myaka ibiri kugira ngo ajye agakinisha nyine ari kubwigiraho ibintu bigendanye n'umuziki aririmba ndetse muri primaire aho yize ku kigo nka Ami des Enfants akaza kwigaho no kurira Colombière. Ibi ni ibigo yagiye anyuramo amenyekana nk'umunyamuziki cyangwa se bamufataga nk'umunyamuziki, aho yaje kwitabira n'irushanwa ry'umuziki ryategurwaga ni sosiyete imwe y'itumanaho hano mu gihugu cy'u Rwanda, maze icyo gihe aza kuwa kabiri mu gihugu cyose yegukana amafaranga agera kuri miliyoni n'igice y'amanyarwanda. Icyo gihe biza kumwereka cyangwa se n'ababyeyi be biza kubereka yuko umwana wabo afite impano ndetse ari impano ishobora kuza kuba yamufasha akaba yaba umuhanzi ndetse winjiza amafaranga. Ku myaka makumyabiri yaje kukonfirima yuko ari umuhanzi nyawe, ubwo yaje kwinjira mu muziki akinjira mu ndirimbo nka za bindimo. Icyo gihe ndabyibuka ko bamufashije abanyamakuru batandukanye arimo nka ba Kati Gustave bamupromotinga kuri Radio TV 10 ndetse akaza noneho guhura na Austin muramuzi mu kuzamura impano ko ari umuntu ewana iyo yafashemo kaba kabaye. Austin aza no gukorana indirimbo kurabona Ivan Bravan, yaje kumumenyekanisha ku rwego rushimishije ariyo indirimbo ivuga ngo urwo ngukunda. Icyo gihe Bravan arazahita amenyekana aba umuhanzi wagafashe asora indirimbo zirimo asora indirimbo zirimo n'indirimbo yakoze ngo y'urukundo ndi kwibagirwa gatoya yaririmo yagitingamo Disare na Shadibu. Bakaza kuvuga yuko nyine bari baranashwanye ariko ino ndirimbo ikaza kuba gutuma basubirana n'inza kwibuka ndibuyikubwire. Yaraje rero ku ndirimbo zirimo nka Spell ziramumenyekanisha, aza mu ndirimbo zitandukanye. Icyo gihe zatumye yitabira n'irushanwa rya Prix de Couvert de RF.
iryo rushanwa aza kuryitabira aho yahawe amadolari 10,000 icyo gihe, ndetse aza kwitabira aza guhabwa no kuzenguruka ibihugu bitandukanye bikoresha ururimi rw'Igifaransa muri Afurika performingamo, ndetse igitaramo nyamukuru akaba yaragikoreye mu gihugu cy'u Bufaransa. Icyo gihe arakomeza Ivan Bravan arahitinga aririmba mu bitaramo bitandukanye ku ma stage agiye akomakomeye hano mu Rwanda, aza gusohora indirimbo zirimo nka tiku tiku, asohora indirimbo zirimo nka Yesu muzo yaherukaga kuri albumu ye, indirimbo ye aye yakunzwe n'abatari bake, indirimbo nka ni nyinshi ntabwo ujya kuzivuga wabivamo, ntabwo ndetse wapfa kubivamo. Icyo gihe rero Ivan Bravan yakomeje nyine gukundwa mu ndirimbo zitandukanye. Ndibuka ko hari n'indirimbo yakoranye na Jules Sentore y'umuco gakondo asa nk'ubigiyemo cyane, hariyo yitwa Keza yakoranye na andi muntu, hari amakorabo yagiye akora nka yakoranye na Charina Nina, hari indirimbo yagiye akora nyinshi cyane zigakundwa, yaramaze kumvima yuko ari umwe mu bahanzi nyarwanda bakomeye. Yakuririmbaga injyana ya Afrobeat, injyana ya R&B ndetse na gakondo, izo zose yazifatanyaga Ivan Bravan. Ikintu nibuka ni uko atapfaga kwivanga mu bintu. Ndabyibuka ubwo hari umunyamakuru umwe yari ari kumubaza yamera ameze nk'ashaka kumucomeka, ashaka kumukomanya na Bruce Melody, ariko icyo gihe Ivan Bravan akomeza kugenda bikatira amubwira ati njye nta kibazo mfitanye na Melody, nta kibazo. Ni byinshi cyane ariko nyine wabonaga yuko ari umuhanzi wicishaga bugufi. Bruce Melody nawe akaba ari umuhanzi wamwemeraga nyine ewana. Icyo gihe ko yamubwiye ko nga daforominga Melody aramubaza ati ni ukubera icyo arangira ngati ariko ndumva umuforominga nta kintu binwa yeti ndaje mbikore. Ivan Bravan nyuma y'indirimbo yaherukaga gushyira hanze Big Time nibwo yaje kujya kumenyekana ko yarwaye, ajya kurwarira mu bitaro byitiriwe umwami Faisal, aza kuvamo yumva ko yakize. Ndetse icyo gihe nyuma y'iminsi mike yarongera ararwara, byumvikana ko yagiye kwivuriza muri Kenya. Abantu benshi bagiye bamusabira harimo abanyamakuru nka Batija, abahanzi nka ba Melody, ba Yagofo Rio n'abandi batandukanye. Icyo gihe biza kumenyekana ko yagiye mu Buhinde mu nkuru mperuka gukora, harimo inkuru ivuga kuri masamba nyine umwe wo mu muryango we yari yabwiye Isimbi TV yuko ngo bavuganye, akamubwira yuko biri gutanga icyizere. Mu minsi yashize ejo niho hari hamenyekanye ko hagiye kuba misa yo kumusabira, ndetse na ba masamba nk'abo bantu bo mu itorero baramusabiye. Umuryango wakomeje kumvikana uvuga yuko icyiza ari uko bamusabira kuruta ko bakomeza kuvuga ibintu bigiye bitandukanye. Ariko at the end of the day niho twese tuzajya, biza kumenyekana mu iri joro ko yitabye Imana, bishyizwe hanze n'umuryango we na management yiwe. Bavuga yuko ari inkuru y'akababaro yuko bakundaga, twakundaga Ivan Bravan yatuvuyemo akitaba Imana. May her soul rest in peace. Natwe niko twavuga nka Afroten TV. Ni inkuru y'incamugongo, iyi ni inkuru y'amateka ye kugira ngo mbigwe iri clear, nzayigusubiriramo, sindayigusubiriramo. Komeza kumva ibiganiro bya Afroten TV, unafata mu mugongo umuryango wa Ivan Bravan. Ciao ba.